Urashize none tata. Mumbabare. Mbaya mbana n'ibiraya hano. Saza, ariko se ibintu by'iyi rero? Akanyanga ndabona n'umuhanda. Nta mumotari uri guhita. Nta n'akazi Ni akazi man, ni akazi. Ariko rero buriya iyo umuntu ategereje atarambiwe abona ikintu. Nta kibazo, natwe kariko kazi kacu se, reka dutegereze. Ajya bavuga ngo tumike akazi ka leta. Ariko mu kanya araza umumotari. Ntabwo yabura. Abamotari nibo bagira amakosa buriya, bagira Cyane. amakosa cyane, reka nkubwire. Rwose nanjye aka kazi igihe nkakoreyemo, abamotari nibo nasanze bagira amakosa kenshi cyane. Agenda mu modoka nk'aya tutari tuyahagarika, kuko amamodoka nabonye nta bihano ajya agira. Abamotari usanga hariho contravention, imisoro yarararangije. Amapine yarashaje. Koze Ni amapasi mu gihe cy'imvura. Abamotari ngo bazwiho gukunda abakobwa. Ni ibintu Nta byabo. kuntu wakunda umukobwa ngo unabone amafaranga yo kugura. Ni ibintu byabo ibyo ngibyo byo. Reka dutegereze. Rwose. Dutegereze tutarambiwe. Ibyo barabisanga. Umuhungu wanjye se, niwe muhungu wanjye? Amakuru y'iminsi? Neza, ni meza pana. None se bimeze bite? Bimeze neza, turi mu kazi. Akazi biragenda? Ni gake gake nyine, amafaranga yarabuze. Umumotari murazi. Umuhungu wanjye ntabwo yari akuzi. Turaziranye, afande, turaziranye. Ariko bimaze gucamo, ndabona ibuno ryarabaye buno. Buno ryabaye buno n'inda yaraje. Ariko umuzungu no kurya abakobwa. Abakobwa reka bagira ibintu biryoha. Gashanu nubwo munsi ya 18 ko tuzagufunga. Ndabyirinda, ndabanza nkamubaza irangamuntu. Umukecuru Mbega ubwo n'umugore. urumva ndabanza nkamubarura, wagira ngo ndi ninda. Ariko uzi ubwenge, munsi ya 18 ni 25. Aho munsi ya 18 mpita mugani turi bwongere, ubwo nkahita musiba na nimero ye nkayikura muri telefone Ubwo burundu. tubivamo. Mpita mbivamo burundu. Turabazi. Mpita Turabazi. mbivamo rwose. Niko ye. Hari igihe tudahura. Aho ubundi rwose nari mukumbuye, ariko uzashaka umwanya tuganire. Afande, murakoze Komeza utumike cyane. akazi. Reka Utumike njye mu akazi. kazi. Sawa afande. Komereza. Yego. Tumika akazi, muhungu wanjye. Eh. Cyari mashashi, ndakurahiye. Niko aho ubundi twari turiye, uriya ni umuvandimwe. Nabibonye nyine. Aha ni inshuti, twarakuranye. Ubwo nyine ni ntabwo ari we wenyine, n'abandi barazi. I don't want peace. I want problems always. E dey smoke igbo. God have mercy upon us. Ese ko mumagaritse hano? E dey take India. Ese murabona ndi ikinyabiziga? Ikinyabiziga yuko tugahise ni ikibazo. Ko muhagarika ikinyabiziga, ngenda ikinyabiziga, muhagarika moto n'imodoka, murabona ndi iki muri ibyo byose? Ngiye imodoka. Buri kinyabiziga cy'umuntu aha komeza, sitwamenya ko bari iminsi basigaye bashyushye n'iki. Urashize none tata. Urashize none tata. Fade away, afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all a fantasy? Where are you now? Were you all you Sifura, urabona ndi imbwa? Yari gahunda twari dufitanye. Ariko sister, waretse kugira ibintu nambara, ko hari akantu ushaka kubaza, hari ikibazo? Akunda abamotari mwabaye mute? Sister, rega buriya Njyewe urinda usifura, hari gahunda nari mfitanye nawe ku buryo wasifa ko nari mfite uwo dufitanye gahunda, ni wowe. Ntabwo wakwihangana se gatoya nkagira akantu mbibariza, sister? Ariko uri na mwiza. Mbega. Ngaho mbasa nigendera. None se sister, erega umuntu arakubona akumva yavuga n'igishinwa atakizi, wagira ngo waririmbe. Ese uri umunyarwanda, uri umunyamahanga? Ese urumva mvuga iki? Simvuga ikinyarwanda. Basi reka musabire akantu gatoya. None se mwari mugiye ngo tubahe lifuti? Njyewe nahageze, ahantu nari ngiye ni hafi hano. Nta kuntu se umuntu yahakugeza? Nta kibazo, rega ntabwo ndi bukwishyuza, ni ubuntu. Turashize none. Ubwo se unyishyuje kandi ntayo mfite yo Ntabwo kwishyura? nkwishyuza pe, ntabwo nkwishyuza. Reka nkushangiye nanagukunze. Ye baba we, bwoya ku maguru hajya ngo sister, wagira ngo wariremye n'ukuri. Nariremye? Umuntu se yirema ute? Ye baba, usha uri mwiza kabisa. Reka nkubwire. Ahantu hose nagenze n'abagenzi bose natwaye, nta mugenzi ndabona umeze nkawe. Se, wambabariye koko nkaguha lifuti nkakugeza hano imbere gato? Aho ugiye niho mpita nkugeza, nta n'igiceri cy'icumi ndi bukwishyuza. Tugende, nta kibazo. Ese mota ko uhagaze, ni ahangaha ngarukiye cyangwa niho ntuze lifuti yawe igarukiye? Oya sister, ntabwo ariho lifuti igarukira. Hari akantu nashaka kukubwira. Mbwira numva. Ntabwo wamfasha se? Kumva umubiri merewe nabi cyane rwose, kumva ntabwo wamfasha ko numva ameze nabi? Ese mota ubwo ufite amafaranga? Amafaranga se wancanye angahe? Reka, abamotari nta kintu mutanga, ni ugutunubiza abantu gusa. Njyewe ndaheva ku kintu nshaka. N'iyi moto nayiguha ukayijyanira, ukajyana neza burundu, ariko ukamfasha rwose, meze nabi pe. Ariko yewe we, reka nkubwire, mfasha rwose. Uranca angahe basi? 20,000? None se ntabwo wakwihangana ukankopa nkaba nguha make? Barakopa si ibyo bintu, barabikopa. Mbese turabigenza gute kuko mana yanjye meze nabi? Basi reka ngusaba akantu gatoya, wenda umbarire umakangana nka gutya amasegonda 2, wenda unkaturire. Wari unciye 20, unce nka 2000 wenda, cyangwa 1000. 2000? Eh. Reka, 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 wapi. None se ubwo reka nkubaze, nimba 20 uyaca umuntu, wenda mukararana mukanirirwana, urabona ngiye duhuriye ku nzira, kandi buriya nuko utanabizi turaba tumenyanye bya nyabyo. Uzajya umpamagara nkohereza amafaranga, ngo umbwire ahantu ugiye tujyane, ngende ngushopingire imyenda. Ni ukuvuga ngo turahita tuba inshuti ya yindi irenze ukwemera. Nzaguha n'ibirenze iyo 20. N'iyi moto nayiguka nayijyanira, n'inzu byose nkabiguha ukabyijyanira wowe. Ubu ngubu turamenyera, urabona se nkuzi. Ubu se ko nkugire neza nkagusaba lifuti, ukansaba lifuti nkayiguha, nako ni nanjye uguhendahenze, naguhendahenda ukicara kuri moto yanjye, ubwo urumva noneho numpamagara ngo ngutware nzabyanga? Reka nkubwire, fasha, fasha nguhe 2000, noneho ume gatoya nushaka kubara amasegonda. Nta moto, ntabwo byakunda. Nyegerezeho njye ahubwo nigendere. Ubwo si byo uri kumbwira bifite akahe Wamfashije gaciro? koko ko nguhendahenze sister, wamfashije koko Ko ukanyima fasha ikibazo. ngo uzajya ufasha se? Sinanagusabye kumfasha. Sister, njyewe rero Wagenda tukagenda. Nakubonye numva umubiri wanjye, yewe aha mu ipantaro harimo umutekano muke. Ndi kukubwira, wareka tukagenda cyangwa imvaho nigendere n'amaguru, kuko Ntacyo ndumva ibintu uri kumbwira ntabwo ndi Ntacyo. kubyumva. 20 ndayemera, ndaguha 2000 mu ntoki, nguhe n'iyo kasike uyijyane, nguhe n'iyi namba uyijyane, niba ngombwa ndaguha na telefone, noneho nzaza kubyishyura. Kasike se kukwishyura ndayijyana kwa iminsi. Kazungu bampa ibyo kurya. Icyo nicyo kibazo. Nakuntu se twajyana mu rugo ukabanza ukarya? Nkarya? Aya. Twatetse ibiryo byiza. Reka nkubwire, ndagutekera ifi, ngutekera ifiriti, ikintu ushaka icyo ari cyo cyose mu rugo. Sha, ndabona umeze nabi. Ntacyo, tugende, umpe ibyo 2000, umpe n'iyo phone yawe. Nta kibazo, telefone ndayiguha, nta kibazo, ariko rwose umfashe. Akira telefone ndayiguhaye, na 2000, na 2000 Nabyo ndabiguha. bime nyine, bime. Nta kibazo, nabyo ndabiguha, nituhagera ndabiguha nabyo. Okay, nta kibazo, ndabyemera ko umpaye telefone. None se ahubwo turabikorera hehe? Noneho rero ugiye kumfasha, kuko n'ayandi mafaranga nayo mfite mbere n'inyuma ni 2000 ya 2000, kandi urabona nguhaye n'ingwate ya telefone. Urihangana twiyeranje hariya, twiyeranjeho gato, ni amasegonda 2, genda ahita Moto mbirangiza. Ntabwo nabikora. Wamfashije koko n'ubundi ko wari wamfashije, nta yandi mafaranga asigaye, amasegonda make turiyeranje hariya muri kariya gashyamba pembeni, duhite tubisoza. Urahazi neza se? Ndahazi neza, ni abantu bahari, ni abanyerondo bahari, nta n'abantu baba batambuka, kandi nawe ndagira vuba nyine ngo wenda umusazi. Tugende, nta kibazo. Ese yamutaba mushiki wanjye? Wa wundi se twagarukaga twavugishaga? Ese ko mu rugo iwabo ataraha, yahise zanagera? Kandi ni ku muhanda. Mu rugo ni kure, ni hariya, ndamuzi, turaturanye rega. Ese bagiye he? Cyagiye kwihagarika, agiye gususuruka Agiye hepfo. kwihagarika mana, agasiga noneho njye nako nakirimo ataragiye hera. Twigende twikomereze mu kazi kacu. Uriya mwana ko ari kwirukanka ni iki? Reka twumve ibyo atubwira. Hari abantu bari Amazi mbagurana, tabara, tabara, tabara! Noneho ite kuntu bimeze, niba ari n'ikihebe, n'isasu rirakora. Ntabireba. N'isasu rirakora. Ntabireba. Coaching se. Irimo. Shyiramo. Ari n'ikihebe. Barimo ikihebe, ariko ari Ariko ukimena gahunda ni ukukimena. Tuze, mbundi iracitse yanze. Ntitubaga agaco, uretse tubaga agaco, njye nawe ntitubaga agaco. Turebe ikibazo gihari. Twagiye. Oya, ndagira vuba, ndagira vuba. Hindukira wowe, hindukira k'inyuma niko kagira vuba. Ndagira vuba. Baradufata pe. Amasegonda make ndahita ndangiza. Aha hantu ndahaye. Umanike amaboko, tugende, tugende. Afande, mbabare, mumbabare, mumbabare, mumbabare basi mbanze nkarangiza, mumbabare mbanze nkarangiza. Tumufashe atarakora ibintu ngo birangize. Umwana afite imyaka 18. Mwambabare nkakarangiza koko. Umwana 18 afite. Ibyo myaka byo ntabwo Imyaka mbizi. ingahe? Mwambabare nkabanza nkakarangiza koko. Yewe, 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 yewe! 13. Mbega ikigo, mbega ikigo! Mumbabare, mumbabare afande, mumbabare mbanze nkarangiza, mumbabare, mumbabare afande, mumbabare. 25, 25 rwose, 25. Mumbabare.